Iyi supanete iyoboye amafaranga, iyi supanete iyoboye ahantu nayikuye. Warayiguze? Ntabwo nayikuye fire, ntabwo ariho nayikuye. Hanyuma ko wayikuye ku kagari, kuko twagombaga kuzihabwa, urayirukankana ujyana. Hereza supanete yanjye. None ntabwo bavuze wirukankanye amasaka. Ntabwo bavuze ko supanete igomba gufata abagore bakayiryamamo? Shasayo, umva nkubwire, wigize akara ajya none. Ntacyo untereye ibyanjye. Mumujyane sayo, aho si ahubwo si ntabacike sayo, ntabwo ari kureka bijyane, ntabacike. Ngaho supanete, ngaho ibi ninjye washatse, ariko reka mbone mu rugo barambujije, ndanga bavuze ko sayo batari umuntu, ndanga gwira urushako ruragwira, nanjye narashatse koko. Sayo ubu none ko umusore aragarukira, ubuse baramugarura noneho, ubu singiye kuhangemurira sayo. Ako se ubundi mwebwe, ubundi iki murambaza iki? Uragutumye umupira wanjye ngo Ako ubundi mwebwe murambaza iki? Mwampondaguye, mwankubise, mwangiza intoki. Ziba we, nta jambo ufite. Mwese mubonye ntabitaye. Reba umupira wanjye ukuntu uciye, uzangurira uwundi. Uwanjye se nawe hari mu rutoki. None se ubu ngiye inkweto zanjye ntabwo zitaka? Izanjye ngo ziba zishaje, sinizo nakoreshaga, nzanambara ibirenge. Rwose noneho. Ndabizi muri abantu bashinzwe umutekano, namwe mubaye nkanjye, namwe rwose mwakumva murengana. Uzi igikurikiye? Ugiye kujya kuryama hariya. Ngararengana. Mujye kongera mu nkuru. Bayitonze hariya, so haryamye utubeshya ngo urarwaye, ugiye kuharwarira noneho byenyewe. Sayi uryama hasi. Ryama hariya sha. Ariko se ubu kuko ubu mugiye no kunkubita Ryama iwanjye we koko? Civilian. Ubu se ubundi mwebwe muje Ni kunkubita amagambo iwanjye. menshi, ryama hasi, ryama hasi, n'amagambo menshi, ryama. Ariko reba nk'igihe muba mwankubita. Ubika inda we civilian, ubika inda sha we. Ariko se ubu koko mugiye kongera kunkubita koko? N'ikindi gihe we mukete. Wewe, nukuri kw'Imana mwankubise nyine. Uko turushanwa amapeti ni jya ubanza. Yewe wewe. Ngiye kugukubita. Yewe wewe. Ryama hasi. Wewe wewe. Ubika, ubika. Genda banza ngure. Wewe mwambabarire. Ubika icyo gitwe. Icyo gihe naruhuka. Ubika iki gitwe, ubika, ubika hasi, ubika iki gitwe, ubika icyo gitwe, ubika hasi. Ubwo wari kumukubita cyangwa uri kumushima? Subiremo. Subiramo se wamushinja kubita. Ubu se bariya bagabo baramureka ibikoresho? Iyi ni inshuro ya kangahe bamuzanye? Reka ntegereze. Uwo si saa y'ubu numva aho, uwo si saa y'ubu bazanye bagongereza. Soni wowe, kandi igihe wahereye we civilian kubita hasi. Nukuri kw'Imana umugore wanjye. Wewe nawe ceceka ngaho, ceceka, ryama hasi wowe nawe. Abanyakanyana, ryama shipo natanyashyira mu mutwe. Umva, murekere mwinkubita, nahereye numva urusaku kanjye muri iki mpiri. Gabanya uyu mugabo wanjye akanyabugabo. mukubita. Bambwirira rwose nonse. Umva ahubwo akamubwira urugo nirwo rwibakiye, genda uzane ziriya ngo ntabwo ngenda ndashyira, genda ukubite, zana ahantu nkwereke. Ubu ni Sha. ukuvuga ngo ibi byose byacikiye kuri Madame, saa. wenda gukupita, niwe waduhuruje, niwe waduhuruje. Umugabo wanjye nubwo yaba ikigoryi ni ikigoryi cyanjye. Oya, umugabo wanjye nubwo yaba ikigoryi ni ikigoryi cyanjye. Oya, oya, umugabo wanjye ni ikigoryi cyanjye. Ikigore urifata ukankubita. Oya, umugabo wanjye ni ikigoryi cyanjye, ni ikigoryi cyanjye. Oya rwose madame. Naracyishakiye. Oya reka. Sayi, udufatanyije n'umugore wawe. Oya, ngere kwa Udufatanyije n'umugore wawe. Oya. Wamushinja. Ntabwo mwanyicira umugabo, niba ari ikigoryi ni ikigoryi cyanjye. Ntabwo. Ibyo agurisha yarabiguze. Oya, ariko se mwandetse ko Mundekere. Ntabwo nabacitse umutekano. Mundekere umugabo. Hey! No kudukubita biri bose madame. Ntabwo umugabo wanjye ari impiri mwica. Ntabwo nabacitse Niba umugabo wanjye umutekano. yakosheje ntibivuze kumwica. Tubyoroshye, tubyoroshye. Hey! Anisoni. Nonse uzi ko ntazongera no gutera akabariro ariko? Ibyisongo biratukura mushanze. Bankubise, ntabwo nzongera no gutera akabari. Yakaba umunyamafuti, akwiye kwicwa nk'inzoka. Uzantu yatwirukanyije wowe. Mwirukaga se ubundi mujya Ariko se iyo mumureka ko yari ataye ibyanjye, mwamwirukankanaga mujya kunkubitira umugabo mukamubwira. Yego rata. Nandango n'iki kigwego cyangiza kikadukubita, nta n'isoni, ubu nari soroka zonkubita. Ariko se Ceceka aho ngaho. Nta jambo ufite, cece. Urani igihe uhereye kare utwirukanganyiriza ugatuma nta n'inkweto zanjye nanjye mvuna nahita nkuvunira Njyewe nkurikije na saa y'ubu uko mubona uku nguku, ubwenge gifite hajyaho nubwo cya downloading. Oya rwose, ntabwo nzongera. Nta n'isoni gusa. Ni ukuri mwankubise. Nta kindi tugomba kugukora uretse kugufunga. Kuko umufunga tarayironda ahubwo. Umwanzuro twawufashe, ugomba kurara irondo iminsi 3. Utararana n'umugore wawe. Iminsi 3 cyangwa ibyumweru 3, aho wewe kuki umugabanyiriza? Ntararana n'umugore wanjye. Uyu nguyu aranguriye ubwo Ariko bayobozi, ngenda basaba imbabazi, ibyumweru 3 sinarara njyenyine. Ntiwumva se? Birakureba nambe wamugera mu nzu. Nimudohore saa y'ubu mwamuhannye, ariko nibura ibyo byumweru 3 arare mu rugo. Ubwo rero Ntiwumva ubwo se? rero mugomba kurarana none irondo mwembi babiri. Ntiwumva se? Ahubwo Aho kugira ngo nsigare mu nzu yanjye njyenyine, ndakurikira saa y'ubu. Ahubwo genda ujye kuzana amatora. Ehehe, mvana ubera ikigoryi! Niba ugeze wumva yuko ku irondo bazana amatora, twebwe nta matora tujya mu rugo. Nese si ukurara irondo, ubwo si ukurara hanze? Umwenda nararanaga ku irondo ntabwo watumye nkuta mu gasozi. Mugende murasanga amaze kuzinga amatora. Gusiga amabi, gusiga amatora. Uzinga iki sha? Nta n'isoni! Ariko si ubwo narara njyenyine ku irondo kuko nta na matora? Ugomba kuza ukarara uhagaze, unarara ugenda. Ndabyumva rwose. Nta n'isoni! Saa y'ubu nawe iryo uzankorera nzareka. Ariko nonse ndakwisabye, sinkubise kure. Uranyisabye, ubu ngezeho kujya ndara hanze, ngiye kujya ndara hanze. Nangwa nawe ugiye Ushaka kuharara. nabi ugapfa nabi. Yewe, noneho ngiye kujya ndara hanze nanakubiswe. Uzi bariya batipe ukuntu bamfashe, ibintu bankoreye? Ndagukijije, ariko ubutaha sayu nubona amanitse ukuboko kwanjye Umva. uzangaya nonsiyata. Umva nonsiya, ngiye kukwereka ikintu ngiye kugukorera. Unyereka iki kutagiye? Nawe ubu ngubu ngiye kuguhana. Utabyeretse abakurimaguye bakakugira inama. Oya, buretse, mbabarira, ngewe buretse. Abonye imbaraga bahagurutse. Buretse. Ubona uwuhimbira nka nonsiyata abago bakubise gake. Kiriya kigore kigize amahirwe. Ntabwo se ndeba iki kibazo? Reba nawe wacitse, ngeze ko nawe utaye. Mwese uru ni amafaranga dufite ku Ikibuno cyanjye nakimera nka Ese yuko man cyokoze kino wamututse ngo kudonorodinga. Si ubona ubwenge afite ari ubw'umuntu. Ariko nonsiyata nagorwa koko. Umugabo barakubise bamuhinduye intere. Baragaraguye bagize bati, ariko nyuma yaho ntiyumvishe, arirukansa, noneho arambwiye ngo reka azanyereke. Ubu se koko noneho, Mana y'u Rwanda, ababyeyi babyaye, ndamenya agiye kunyereka iki? Ubu noneho saa y'ubu icyo nzanira sinkitega abiri, ntegereze ndebe icyo nzanira. Noneho ni inkono ishyushye ku mutwe. Noneho se uvuye guhaha imineke turya, ntureba ko inkoni bagukubise noneho zitumye umenya? Mada, ndakwiyamye, nakubwiye ko ngiye kuguhana. Ese sayu undeba imineke uyimaze utamba? Ntabwo bankubise, ureba ukanuye amaso hano. None se sayu navuzaga induru ntabaza, ndwana ndwanirira iki? Sayu ubu narwaniraga ndwanira ngo ujye kugura iseri ry'imineke ukindurira mu nda yawe wenyine? Njye ndi gusubiza aho bagiye bakubita inkoni. Uzi ko aha ngaha habaye ubushye? Hanyuma se uyu ni umuti womora uriyo murasi ubusa? Ndagira ngo nzongere njye ntera Sayu, umaze akabariro neza. kukumenya. Urumva kwirirwa unteza abantu bariya ni ababaya, bara ni ababaya mwana. Maze kukumenya, maze kumenya uwo uri, maze kukumenya. Ugiye hehe se ubu ngubu koko? Agiye he ubu? Ndiye utuneke tubiri ararakaye. Ubu iyo akubitwa ziriya nkoni noneho ubwo ntiyari kwirukanka? Ubwo si byo, noneho ni ibiki uzanye? Sayu narakumenye. Ubu tubana mu rugo turi babiri, umwe agiye kujya amenya inda ye n'undi amenye iye. Ubu inda ziri ahantu ebyiri, buri wese n'inda ye. Ariko Buri wese n'inda ye. uzi ko usigaye umaramo amagambo, kumva usigaye urya, ye baba we, kumva usigaye urya n'ibintu. Ah. Zana hano mada, zana. Zana iki, Hano. Sayu? Zana hano. Ntiwambwiye ko naguteje Ntabwo abantu? twavuze ko ibintu byose tuzajya dusangira? Iriya mineke ukindura ikinduye nasangiye Iyi nawe. mineke niyo yajyaga ahantu bakubise inkoni. Ubu usigaye wirirwa umaramo umwuka, kumbi uba uri kurya n'ibintu bya kizungu, ngewe ndi guhanya n'imineke itanahiye. Hanyuma n'ibidahiye ikintu uyishyiraho wayinyimaga uzi ko idahiye. Sayu nara buri wese n'inda yayicunga. Uretse aho niba abanyirondo bagarutse, ntubabwire ko mpari. Kandi n'indobo bahagira gute? Nanjye nari nsuhuza amata, ntabwo wumvaga. Kandi nyamara mwebwe mukunda kumvishwa n'imihini. Ntabwo nabumva. Nta n'isoni! Reka njye nkubwiza ukuri ubundi. Ubundi sayu bari hehe? Sayu yazindutse amenengana bwa gitondo, ntaragera muri uru rugo, ntabwo nzi aho ari. Aho imineke ishobora kuba yari iryoshye. Eh? Ni imineke ishobora kuba iryoshye. Niyo nari mpaye utwana twari turi hano. Utwana ni utwana warabye se cyangwa twe twaje kugusura? Oya, ni utw'abaturanyi twatambiraga aha. Imineke kabisa yari iryoshye. Umva, ndakubwiza ukuri. Ntiwabeshye ko saa yine ntawe wari uhari. Aha, buretse, itonde. Ariko sinzi aho aturutse. Niba muzanye ntimubaze. Uyemera cyane intozi zira niko. Imineke yanjye ninde wowe uyiguhaye? Ninde ukumpereye imineke? Mana nyagasani, mana nyagasani! Niko mbabarira umbwize ukuri. Ariko ubundi saa reka nanjye nkubaze, ubundi utari totomba, ubundi urankanga unkanga kuno mineke nimba iryoshye namaze mba nanayiriye, ubundi wowe waribaruje. Ariko se naribaruje ku buryo noneho uza kubarura imineke yanjye? Nese imineke Umva, ushinzwe, uretse nkwereke, ushinzwe kuba uyu muneke wawubaruye gute? Uyu wowe wawubaruye gute? Uyu wawubaruye gute? Twaruje kubarura saa y'ubu, waruje kubarura ibi. Erega nawe ari we byakubaho, imineke iryoshye nk'uyu nguyu. Arega n'ubundi pe umugore w'ikigoryi, ubu ngubu iyo amara kurya imineke, ubu we ntiyari kukurya. Tansi y'umuntu si wo kuribwa, wowe ukaribwa n'umuswa we. Duswa uturutsemo hariya uvuga ngo imiswa irakuriye. Ubu si yo ntaza, ahubwo intozi ziranankundiye, nazo ziranandya. Ubu sinari gusanga nawe wamuriye. Sayu, ntushyire mu by'imineke yawe, wicaye aho wikengeta wenyine, nta muneke sinari. Iyo nyiriye mu kanya ntabwo ari mwe mu mpondaguye inkoni. Ubu nakubwira ati winkanga. Ntabwo ari mwe Winkanga. munkunda inkoni. Ndakogezamo Oya. n'izindi. Ndabizi rwose mushinzwe umutekano, ariko mwe kuzajya muvogera urugo Urumva, rw'umuntu gutyo, nimba gutyo, ndi imineke gutyo, gutyo, namaze. gutyo. Ubu noneho nanjye noneho mfite, umva, nanjye nanahamagara bagahita noneho bavuga ati mvuze induru. Oya. Mvuze induru. Oya. Mvuze induru. Oya. Oh, Ntabwo nzongera kugukubita. Oh, umva rero, reka twumvikane. Ndakubwiye ngo icara hano, ugira vuba. Basi ntabwo nzi. Icara hano vuba vuba. Ubu noneho nanjye nakuyobora, urumva? Ndakumva mupaka. Ntabwo ushinzwe Kuki? kubarura imineke. Reba hano, ubu ngubu uyu nguyu wawe. Akabajura bo muri uyu mudugudu nawe ndabarambiwe. Ngo bakwibye iki? Kandi n'uyu mugore wawe nawe, n'uyu mugore. Imineke ya Kamara yarihiye se? Ibintu n'ibi ngibi ndabigenza gute? Oya, njye ntabwo rwose. Nese umuntu wakwibye ntabwo wamumenye? Ni imineke ya Kamara ihiye. Aho yarikoze murambwira icyo wowe. Oya, noneho. Noneho ndaje nsere, ndaje ndabayigisha uruhindu, ngiye ndaje. Ibi ntabwo ngiye mba ndi kubyumva. Si imineke ya Kamara batwaye? Sawa, ndaje. Seko usigaye.